Yes, reka tubasuhuze kuri mwe mwese nshuti bakunzi ba Connection TV. Mwe mwese mutureba kandi mukana twumva twizere ko mukomeje kugira ibihe byiza. Harabadukurikira muri hanze y'u Rwanda, ubwo birumvikana ni mu ntara gatandatu muri diaspora, ariko kandi hari n'abadukurikira mu Rwanda. Dukunda iyo mutureba, dukunda kandi niyo mubitwereka. Dukomeje kubasaba inkunga ya subscribe. Niba uri mushya kuri YouTube channel yacu, ukaba ukunda ibiganiro byacu, cyangwa se kandi ukaba wifuza no kuzajya uba mu ba mbere babikurikira, kanda subscribe, ndetse kandi no kuri iyo nzogera ya notifications, kugira ngo ujye ubasha guhita ubona uruko ikiganiro kigiyeho, ubone notification ikubwira ko hari ikiganiro gishya kigezweho. Nitwa Simeon Stizo Mpumuza, twinjiye mu kiganiro. Mugabo muri kubona imbere yanyu yitwa Ngeruka Faisal, niyo mazina ye, ariko iryo akoresha ry'ubuhanzi ni Code. Numwe mu bahanzi navuga ko muri uyu muziki nyarwanda benshi mukurikira, ariko kandi mwakurikiye kuva mu myaka itambutse, kuva muri za 2008-2009 kuzamura, na mbere yaho gato kugeza na n'ubu aracyabirimo. Yewe ndetse n'ubu tuvugana ari mu Rwanda, gusa ntabwo ariho akorera umuziki we gusa, atuye mu Bubiligi. Tujye kuganira byinshi, tumenye kuva agiyeyo nahagarukiye kuri ubu bimeze bite, hanyuma ariko kandi hari n'ibihangano bishya afite kuri ubu ngubu. Reka maze muha ikaze, Code, ikaze. Urakoze Stizo, urakoze kabisa. Yego, amakuru yawe? Meze bon, ndi mu rugo, hari izuba, ibiryo byiza, inshuti n'abavandimwe, abafans, mbese byose biri poa kabisa. Yego, duhuriye i Kigali nk'uko n'ubundi byambaye kuri iyo ngofero. Kigali wayisanze ute? Mva Kigali ni amahanga. Nakubwira iki, ntacyo wabura uri mu Rwanda, ntacyo wabura uri i Kigali. Mbese social life irahari, bien sûr avec social distancing sometimes byose, ariko muri rusange ibintu ni byinshi cyane byiza byatuma wumva ko ugomba kuri mu Rwanda ubu ngubu. Yego. Aho twaherukaniraga ngira ngo twahuriye mu mujyi, nabwo hari ikindi gitangazamakuru nakoreraga, ubu harya twavuga ko hari umaze imyaka ingahe utari inaha mu Rwanda? Uretse iyi minsi tuvuge hashize nk'amezi atandatu nje nka kabiri gatatu mu Rwanda, ariko ubwa nyuma yari muri 2019 je pense normalement, 2019 niko nari naherukaga hano mu Rwanda. Ni iki usanze cyarahindutse? Byose nta kintu ufite, nibyo nakubwiye nahereye mvuga Kigali ni amahanga n'u Rwanda en particulier, parce que uko byuka aswat hari inyubako nshya yahise ihinguka, cyangwa se hari imiterere y'ibindi bintu, hari ibikorwa biri gutera imbere tutanagiye kure, murebe n'ibyo government iri kudushyira imbere cyogam ni voilà, hari ibintu byinshi biri kugenda bikorwa kuri njyewe. En fait wagira ngo ni nk'igitabo ndi kugenda nsoma ku nkomeza, ari ibintu bishya ndi gusoma, ndi kwagura menya, kandi byiza bituma nshaka no gukomeza gusoma igitabo nkakirangiza. Hanyuma muri musique, cyane ko navuga ko n'ubundi ujya gusubirayo, hari hatangiye gusa nk'aho haza urubyiruko rushyashya, imbaraga nshya, abana bakiri bato. Urabibona uti nk'umuntu navuga kuri umwe mu ba legendes dufite muri muziki wacu nyarwanda? Sinavuga ngo ni bato, kubera voilà talent ni talent, hari igihe uhura n'umwana ufite imyaka 15 ariko umwana akarimba neza kuruta umuntu mukuru, kandi akanamurenga akazana murenga no mu bikorwa n'ibindi. Icyo navuga gusa ni uko muri experience, oui peut-être même pas muri experience, tuvuge muri practice, kubera byose bigendana n'igihe umaze uri kuperforminga etc etc. So guhera tuvuge nko muri 2010 cyagiye za guma zitangira, wasanzwe navuga ko hari ukuntu harakandi hari undi muyaga, cyangwa se navuga hari indi vibe yahise izamuka ituma n'abandi bumvaga ko batashobora kwirohamo cyangwa se kubyinjiranamo n'ingufu, baravuga ok tuse kwa reka nanjye bitangire ubu ngubu mbikore. So kuri jye uko imyaka igenda iri gutera imbere, ugenda ubona n'abandi utaruzi ugasanga n'izindi njyana nayindi mu Bubiligi mu minsi ishize, hari indirimbo eshatu enye nakunze cyabize, harimo iriya ya Bwiza narayikunze cyane, hari iriya Puchuli
ok ya ukama kana namenye ko ngwavuye ava ku gisenyi so urumva ko ewana we blaze turacyabikora kabisa kabisa et puis hari na iyo nakunze cyane cyane muri zose no muzini nyinshi ni ya ndirimbo ya Afrika agatunda man I loved uribaza ko nyumva nari ndi muri salon de coiffure rekamite nsuza na n'umujyamo wanje Bazos niwe unkati unkorera iby'imisatsi kuva muri muri 2005 cyangwa 2006 ibintu ndacyagiwe niwe wenyine so nyine nari nje ndamuhamagara ngo abantu uri mu kazi amaga ngo yino ndikwicara ah numva karirimbo Afrika na mva naragakunze kabisa so voilà big up to Afrique big up to Okama big up to Bwiza Aline Sano nabandi benshi kandi voilà bagezweho cyangwa se bari kuzamuka hari na Ariel Ways I love her. She's just amazing. Hari symphony band. Bref, en tout cas, hari new school, newcomers, new everything. Kandi bari mora kuri ibintu byiza kandi bihambaye. Na itanu naboneraho nkakubaza nti muri bagenzi bawe n'undi bo muri kiriya gihe mwari kumwe hari umuziki mwakoraga hari umwihariko wanyu ariko noneho kuraba ngaba bo umwihariko bona bafite ushobora kubatandukanya namwe n'ubuye. Tuvuge ku muzika uko ibihe bigenda bihinduka hari igihe swa tubavuga muzika ibintu byari bya kera basuyeho cyangwa se kasa iki kintu kirahindutse ariko mu by'ukuri music kuva cyagiye cy'abakurambere kugeza ubu ngo still ntago yari ihinduka ngo tuvuge ngo bivuyeho ntago bizagaruka mais hazamo par contre karakantu kaga touche personnelle nyine tuvuge ko mu cyagiye cya kera nakoraga R&B ariko nkabavuga ndavanga nkora R&B nkashatse gukora inyamerika ariko nkakora African style et puis nkavangamo peut-être n'ibintu byacu mwemerere nk'abanyarwanda ubu ngo icyo nasanze nuko Afrobeat vraiment yarafashe yari iganze mu bantu bose mais de temps en temps yendo hura n'utuntu dutandukanye hari indirimbo nsha za Ivan Buravan kabisa I love the songs naranamwandikiye ejo bundi twari turi muri ya soirée ya francophonie turahura ndanabimubwira kabisa ntago ari ibintu by'amashari cyangwa iki I love how this guy sings kandi iriya ndirimbo sinzi niba muzaziha airplay nyinshi muzazigeze ku bantu bose nk'uko bikwiye but truthfully umwe atera imbere akaduteza twese imbere so kuri njyewe hari new school tuzite new school hari nabandi bazaza tena ejo nabo tuzabita new school bazaba babaye abasaza nkatwe bara the end of the day it's all about music no gukora just injyana nziza public izakunda abanyarwanda bazakunda kandi ni isi yose of hopefully ndumwe mu bantu bakunze gukurikira ibikorwa byawe no kuri social medias nabadukurikiye baze no gusura YouTube channel yawe nubwo wendi izindirimbo nshya by the way turi no mu bambere babashije no kuzumva ariko harimo wenda zimwe uri buze no kugeza kuri YouTube channel yawe nahoze ndeba nsanga hari indirimbo zimwe muri iminsi wahisemo gusubiramo hamwe na bandi imwe ndagira ngo umbwire kubera iki wahisemo kongera kuzisubiramo cyane ko ni na zimwe mu ndirimbo navuga ko zakunzwe hambere abantu bakunze uri umuntu wa mbere mu bakora reka nabigushimire nanabivuze let me point it out uri umuntu wa mbere wambaje icyo kibazo nuvuga ko uwo nakoze research wagiye no kureba ibyo nakoraga na postingaga thanks for reaching out again kandi nuko wafashe n'igihe cyo kumenya ibyo twaba twarakoze mu minsi ishize iriya ni live band yanjye n'abasore bacurangaga muri Festival Amani nibo bari banafashe d'ailleurs team ya Festival Amani kambasuzi harimo the band harimo Ben ukora ufite hari Ben na Eben umwe ari kuri piano undi ari kuri bass hari Fanuel kuri batterie et puis hakaza sasa Passion je pense que passer ouais ari ni no muri vacances niwe ukora bya accompagnement na solo n'ibindi izo ndirimbo mu kuzisubiramo nuko sinzi kuki ariko ari gihe mbona live nya live ntabwo abanyarwanda benshi tubikora vraiment wa pointing out abantu bazafata igihe cyo kuvuga ngo agiye gukora live kandi akayikora afite abamisi bamucurangira biranababaje parce que dufite abahanzi dufite vraiment nani mu mezi ashize nagiye gusura ikigo cya Muhanga cya Music School
mva those kids, those kids are just amazing. Niyo bazana twumva bazana tukurikira bamenye parce que sincerely speaking nabonye ibintu bakora ukuntu bitwara technique bafite they are good. I mean I think that's actually the future of Rwandan music kandi bazatuma tete tunagera kure kurutaho intera twe tugezeho. So kuri jewe kuzisubiramo ni parce que déjà live ndayikunda niyo nakuriyemo niyo yankurije niyo yambeshejeho. So again yari akandi kana nashaka gukora parce que hari n'igihe discographie cyangwa se liste y'indirimbo ushaka ko kameme ihinduka. So team yanjye management yavuze okay dufite déjà urazwe gukora live ariko there's no any song wakoze live iri recorded. So tuvuga you know what lad, why not just tuhite mu zimwe na zimwe dushaka tugine tuzisubiremo tuzikore. So byari ikibazo kubera hari nyinshi et puis tuzicisha muri team n'team yahisemo nta nubwo nahisemo kabisa indirimbo bambwira just okay we'll do this one and this one and that one and that one. Donc okay as long as dukoze indirimbo twakunze kandi twese twemeranyeho reka tuzikore. So tuzikora gutya but again ni possibility yo kwerekana ko babandi bakera aba harukundo bavuga ngo inkoni ishaje n'izi gukora urabyumva nawe. So team z'abantu bakera Daddy Casanova Ramakwele TFP yose fataba super T fataba n'abandi umva ari abantu weje umuntu nka Mani Martin ejo bundi twe turi muri soirée ya Louise Mushikiwabo honorable ibintu yadukoreye that was just amazing. I mean guys n'abantu bakera n'abantu twatanye muzika dusanga dusanga barimo. So kuvuga ngo ni ngenyene oya nago ngiye gukurura light kuri ngenyene nyine hari benshi kabisa kandi nabo batuma tugira niyo mvye gukora izo ndimo za life parce que tuguma kwerekana naba batoya bari kuzamuka ko nubitangira kare kwabikora neza uzageraho kabisa bizakubera ikintu cyiza kandi byaguteza n'imbere. Iyo wahuye n'abantu nka Miss Chanel Mani Martin kuyivuze Miss Chanel by the way nawe yari nahagira ngo uyu mugoroba afite igitaramo yanaje ataranabiteguye iyo mwahuye nka gutyo umuntu ashobora kugira amatsiko niki kikugarukamo cyo muri biriya bihe mukiri hamwe mu gikora umuziki. To be honest ngiye ni ibyishimo parce que dufite souvenirs ziri très très positif na nta kintu there's no bad blood between us yaba we yaba Mani Martin by the way turacyari no connected benshi turi no kuri kuma nago no ita social media straight ariko nka WhatsApp n'ibintu turamutuma WhatsApp group tuhuraho tukanaganira ariko kangwe nka example hari umuhanzi mutakivuga witwa MLA kera bakoranaga n'umundi witwa Polena Lambert ariko mumbwiye ko ubu ngo mu Bubiligi hari abahanzi bageze nta navuze mu Bubiligi just ku isi ariko twe dufite nka WhatsApp group tuhuye tugize nko kuri between 50 and 60 people wa diaspora hakuna abantu bro batangiye kera uribuka ko hari giye yandimba 50 cent ngo this is how we do tan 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 bara basore bayisubiyemo. Believe me uriya musore Lambert MLA after EPA yasohotse ariko abo bose bari mu bantu batumye quelque part umunyarwanda wese amenyekana cyangwa se n'umuzika nyarwanda ugera kure parce que cyagiye ntago basubiragamo za ndirimbo mu cyongereza bazikoraga bahinduye en fait bari mu bantu navuga ko batangiye gukora bya n'ibyo gusobanura indirimbo cyangwa video parce que bo bakora basubiragamo indirimbo cover ariko bakayikora totally in Kinyarwanda. So somehow ni benshi kabisa turahura tukumva hari ibyishimo maintenant hari giye nyine respectfully usanga dufite plani zimwe zitandukanye ariko namenye ko Chanel iri hano simareka namubwire ni gute yakoze concert n'antumire kabisa umva niyo tike ntabwo nari kuyanga. Hanyuma nakubaza guma wigeze kwitabira bisa nk'ibigitangira uyu muhanzi ngiye kubazaho navuga ko yaje nyuma yawe gato ariko kiragiye nabwo mwari kumwe kuri ubu ntabwo agihari Jay Polly mu minsi ishize yatuvuyemo n'uruhe rwibutse umufiteho umva Jay twahuye kenshi kuri muri Kina Music kera skari na project twagomba gukora hamwe ariko ntabwo byashobotse icyo gihe nari ndi mutuntu mu bindi bintu byinshi. That was a lost. That was one of a tremendous job lost kwagize cyane cyane ko I mean the guy was still young. Yari vraiment il était très très jeune. Je pense nta kintu cyasimbura umuntu nka Jay Polly. Tu vois hip hop izakomeza ariko tuzamenya ko mu gihe cya hip hop nyawe y'abanyarwanda cyangwa se niho mita mvuga waduha tukagira nka awards zibaho
tugatanga like posthume cyangwa se honorary award ku muhanzi nka kanaka kwera ari mu bantu batumye n'umuziki nyarwanda unakundwa cyane cyane mu njyana ya hip hop. Birababaje parce que usanga hari byinshi umuntu yari kuzamwigiraho, hari byinshi umuntu yari kuzavugana nawe cyangwa se no gupanga, ariko ugasanga nyine igihe cyaragiye ntago bigishotse. Mais na profita peut-être mbira aba jeune ewana, don't take things for granted. Igihe ugifite ubasha bwo guhumeka bwo gukora ikintu, niba bigushoboke bikore, parce que ewana uragenda bakakwibagirwa. Ariko umuntu nka Jay Polly haracyari kintu yasize, ntago tuzamwibagirwa, yaba ubu yaba myaka 10. We are still going to still fight the same fight, which is making sure that music, Rwandan music, igeraho igomba kugera. So mu njyana ya hip hop abarimo, je pense ko nabo bafite yo flambo yo kugerageza gukora, hakagombye kuba peut-être na gasoire en mémoire des disparus. Ariko aba artiste atari juste kuntu d'ailleurs kambwire abantu team yange babyibuke tuzabikore, tuzaorganiser peut-être une soirée twibuka abandi bose, and maybe have you on a tribute yabo bahanzi. Kera abanyamerika bakora amasoire bakibuka Tupac, bakibuka Eazy-E, bakibuka nani Biggie nabandi, kuki twe bitashoboka. So I think abahari bazantera inkunga tuzashyire hamwe the plans and ideas, twicare tubitekerezeho, but I think ni kintu cyabakiza kabisa. Yego. Urumwe mu bahanzi umuntu yavuga ko bake dufite cyangwa se hafi ya ntabo bakoranye igihe kinini n'umu producer umwe bageze naho gihanze, ariko ngiyewe ndabizi ko kenshi uri na Barrick biragoye kubona ahantu code ari hatari Barrick. Ndimbo nyinshi zawe yazikozeho, nagira amatsiko nka nuhe mwihariko ufite Barrick, nuhe mwihariko ufite kuri Barrick utuma n'iki gihe mukiri kumwe? Sinavuga ngo hari umwihariko, ariko je pense que ni kimwe no kuvuga hagati ya Wenger n'abandi bakinnyi b'umupira nka Thierry Henry, hari akantu kari karimo. So kuri njyewe nahereye nkora umuzika ndi muri itsinda rya TFP, ni Eazy-E the Brain wambereye vraiment the key point, master key point yatumye carrière yanjye itangira. Ni nawe wankoreye indirimbo yanjye ya mbere official yitwaga Shuti, abantu baziyo nka isi yose imenye ko nahisemo. Niwe wayikoze, nyuma nza guhura na Barrick, et puis haza kwiyongeraho tena Clement. So kuki nahitaga mu gukorana n'umwe tare babiri batatu nukubera sinanze gukorana n'abandi bahanzi cyangwa abandi ba producer. Ariko hari ugihe kuki umuntu atabajije Michael Jackson kuki indirimbo zawe nyinshi zikorana na Quincy, kuki Lick Lick ari gukora indirimbo nyinshi za Medina the Ben, kuki ubu ngubu tuvuge umuntu nka nani Knowless akorerwa indirimbo na Clem, kuki par exemple twafata nka Elle ari uri gukorera tuvuge indirimbo nyinshi Bruce Melody. Byose biterwa na karaka vibe n'ukuntu understanding y'ikintu, niyo chemistry, twite chemistry muba mugize mugiye muri gukora indirimbo etc. So kuri njye nakoze nyinshi hamwe na TFP, nzakora nyinshi na Barrick, nzakora nyinshi hamwe na Clem. Ariko ubu ngubu par exemple mu producer ndi gukorana nawe muzamumenya mu minsi iri imbere, ndabivuga mu gifaransa n'ababimenye, le producteur avec qui je suis en train de travailler là pour le moment nul autre que Ponda Beat. Ponda on the beat, he is talented. Non mon petit, il a du talent. Uretse no kuvuga ngo ari talented, ariko haina kaka chemistry nyine kaje kari yongera. So kuki nakorana n'umwe sinkora n'undi, ntago harimo ikintu gihambaye uvuge ngo oh ukanaka ntago mukunda cyangwa se kanaka ntago afite ubuhanga cyangwa se kanaka nta kintu yangezaho. C'est juste que hari je nyine ejo jo umuntu tuvuge nkuranye muye na urambye okay man twakoze indirimbo ahubwo ntari uzambwira okay tujye guhura na kanaka. Nk'ubu mu myaka ishize peut-être 2-3 naje guhura na Danny Beat, ntawe nari nzi. Icyo gihe yakoranaga na Made Beat, niwe wankoreye indirimbo yanjye muzo za nyuma. So urumva si ukuvuga ngo hari juste chemistry, ariko Babyface yakoze indirimbo nyinshi za Boyz II Men kandi Teddy Riley n'abandi bari bahari, ariko ugasanga aho biyumva deja bahita bagenda bwa mbere ni kuri kanaka. Hit tuzi za Tony Braxton n'indwe zikoze
ni baby face again. So njye nagize amahirwe yo kugira ba papa batatu. Tubite bane parce qu'arimo Bizibi de Brand muri TFP, Barik muri BCMG, Clément muri Kina Music, n'ubungu nkabafite sasa Ponda Beat, Command my père, vous en fasha muri carrière njye avant muri Red Magic Studio. Yeah. Hari ndirimbo yawe buruko duhuye nyikubazaho. Ariko kandi buruko yinsubijeho ntabwo haburaho ikindi kibazo. Hari nyuma yitwa ese uzabyihanganira ushize ambwiye ko iriya yari true story uriya muntu waririmbaga aracyahari arahari ni na muzima yaranashatse kabisa muheruka kuvugana ari giye tuvugana tu turumva ntago en fait ikibazo cy'indirimbo zimwe na zimwe dukora zifite ziri mu mpamo nuko ntago uba mwarahuye muri circonstances zishimishije so uwa nk'umuntu w'impeta ari giye duhura nyine ariko akavuga tu type tu anziho ya story epi wundi tugahura mu gihe cya ese uzabyihanganira etc ariko uwo tuzahura muri uranzi je pense que ntabwo tuzagira ikibazo ariko for now kabisa turahura ni muzima yaranashatse ameze bon en fait tugiye ko byaze kumuhira neza bikomeza kuba byiza kabisa yego hari ndi mvuga ngo ubu nta mihari muri zimwe za bavugaga umukanye ubu nta mihari murahura mukaganira cyane ko nawe ufite famille turahura tukaganira gake ariko igiye tuhuye kabisa ubona ko hatarimo necessairement ikintu cyo kuvuga ngo nta makimirane vraiment turahura twumvikana nkamenyeje aho umeze neza abana nawe bon ça uri kijyane abanaje kureba niba wampa kwa ayo madorari tugaseka gahundi gakomeza voilà nkamenya ko ameze neza nibyo nicyo kingenzi kabisa yosohe nk'indirimbo se wenda ari nziza arya baguha comments ubwo reka tureke no kwibanda kuri uwo tugende ku bandi mu ndirimbo ugiye ufite wenda wagiye urimba abantu ari true stories en fait comments ambere tubona nyine ni babandi ba commentinga kuri section ya commentaire munsi muri video cyangwa se bit cyangwa ku ma social media ariko abantu niba narimbye ikintu cy'umuntu umva ko commentaire ntabwo ziza necessairement ari commentaire ijyana n'umuzika abari par exemple oui kabisa ngo ariko ngo hari umwe wambwiye ngo biya warimbye ngo ntabwo arimbye byose ngo wakagome ko wahongeye ibindi bintu ugasanga okay ndabyumva ariko urumva ko ngiye ni story ngomba gukora kandi ngomba kubifite nani ukuntu igenda ni minota itatu ntabwo navuga byose nibyo navuga uyu munsi mu kiganiro ahantu naririmbye impeta mu bukwe bw'umuntu kandi atari indirimbo warimba mu bukwe parce que urumva deja histoire yayo ntawe ijyana n'ibintu n'igihe cy'ubukwe ariko nari ndi mu ndani amudamu muri playlist ibyo bansabye ni ndavuga ko bibeshi bashyiramo indirimbo ndayizi n'iyanjye ariko ntabwo umudamu ngo none byambayeho kabisa ariko umugabo wanjye ubwo arabizi kandi ni indirimbo yamfashije mu icyo gihe so for me ni kimwe biragenda kabisa nta kibazo hanyuma rero muri iyi minsi uhari uri gupanga iki muri iki gihe uri mu Rwanda wenda abantu ntibazi igihe uri buhamare ariko urateganya iki cyane cyane wenda mu bikorwa byawe bya muzika mu bya muzika turi muri promotion nyine ya iriya ndirimbo twashize hanze yitwa Toxico ni indirimbo iri mu Gifaransa muri mu Gifaransa umuntu wayifashije hari team yanjye yose iri mu Birigi ariko again encore une fois producer wa Ikozeo c'est Ponda Ponda on the beat Ponda beat ituruka muri record label twakoze ya Red Magic Studio ubu ngubu promo niyo turiho mais uretse ibyo hari n'ibindi byiza navuga ko urasenga yego kabisa okay ubwo nyine uzajye ku mavi sinzi niba usenga muri edini ariko uzansengere parce que hari ibintu turi kwitegura kandi turi kubishakira turashaka ko bizafasha umunyarwanda wese muri rusange soit mu buryo azaza yishime cyangwa se niba n'umuhanzi nawe abonereyeho kugaragara n'ibindi bitandukanye personnellement ntabwo nabivugaho byose ubu ngubu ariko navuga juste ko biri muri plan ko kuza kwanjye ntabwo naje muri vacances kabisa oya naje mfite gahunda y'akazi kandi team imwe yagenda buri munsi ko umunsi utera wiyongera imwe yagenda yaguka kabisa
mfite confiance kuri team yanjye reka mbasuze ntago mbavuga amazina yose ariko ndabavuga vuba vuba pati ntabibagirwa Jérôme Patterson Barik Bizibi DMS Eddie Claude Mudenge Zamda Muki reka nibagiwe nde Momo sinzi nibagiwe abandi Sonia manager nawe arimo est-ce que je pense qu'on a refusé vos services. Ah, on y va, Yoram Babadira, Ramakweli, of course, Ramakweli aussi. Bref, Tim Yose, ah, vos. Trois roues, j'étais là, il était chez je pense que Ibdiza, Bidim Belekabas. Nanjura Nivadi. Oh, yeah, c'est un petit. Oui, on a pas ce que nous, tu vois. By the way, Niram Grenavan, basé au chacun d'une boyaoui à Toxico, Nayum Vichelim, Uyumons, Kanaisangu Hamagara, Turanahour. Nabyo mbigushimire ariko kandi ndagira ngo uyibwireho abantu ni indirimbo kugira ngo binabatere kuza kuyumva wabivuze iri muri rw'igifaransa ariko muri bimwe mu byo nasigaranyemo numvise ari ukuntu harimo ikintu cy'urukundo ari umuntu ububwira undi bakundana ku bintu bitari kugenda neza yabwireho birambuye kugira ngo bize no kubatera amasiko yo kwishaka kuri YouTube channel yawe en fait nge navutse mu turi turabana 12 turabongo batatu mu bakuze ngiyewe naje gusanga hano hanze ikintu cy'ambere gikunzwe kuvuga ni kanaka ariko ugasanga ubishize muri contexte waza gusanga swat ni utubazo duto cyangwa se byaba ari na binini ariko ntago bagize igihe cyo kuvugana naho toxique nicyo kibazo kiba hagati y'abantu bakundana cyangwa se abantu bavukana harantu hamwe namwe ndi kuvuga ngo hari nabagabo bakubitwa mu rugo baravuga ngo nabo bishoka kandi urumva bo biragusekeje ariko bibaho kandi birababaje parce que ni buraya huba birahari cyane navuga ko ari naho biri cyane oya biri hose parce que nyine urumva twa abanyafrika tuba dufite ikerekano ko kuvuga ngo turi hagaraho nabo bavuga ko bagukubise ariko arabagabo bakubitwa gusa ariko inaha ntabwo ngiye kuri njye ntabwo nemera ko bihari nk'hariya ko hariya abo tuganira akubwira ko hariya gukubita umugore n'inaha ntabwo byemewe ariko kirazira hari nka audio iheruka abantu benshi wenda mu badukurikira bashobora kuba baranayumvise umugore rwose ari kubwira umugabo ati ngaho nkuraho si nkubitasa umva ko ari kumutortire niyo bamvuga ni hariya rero birahari cyane uretse nibyo njye icyo ndi gushimangiraho nuko umugabo cyangwa se umugore twese turi kiremwa muntu le problème ntabwo ari ukuvuga ngo uyu yakubiswe cyangwa se ntabwo yakubiswe ikibazo ni kuki akubitwa kuki ugomba kumva ko wafata ukubita umugore cyangwa se uwo mugore kuki yumva yakubita umugabo mais la plupart du temps sanga abadamu nibo babipfiramo so kuri jyewe je pense que aho bipfira cyane cyane nuko ntabwo iryo jambo ngiye kurivuga d'une autre façon mais mu gihe ugeze aho hariya nuko nawe ntavuze umugabo ndiko umugore wakubiswe hari ikintu ufite ideni mu rukundo nuko yakwijeje ko azagukunda ko azakubera inkingi ko azakora iki niki ariko akarangira ni uri kubyica byose ntago yaguhaye ibyo yaguhaye nuko ko wowe wamwihaye wose ariko akuri mu ideni so toxique giyumvira ndimo bavuga ahantu ko j'ai une dette en amour. Je suis en faillite totalement. On va société cyangwa campagne igiye kugwa yahombye nuko ntago yabayujuje ibyo yashaka ngo ikomeze. So no mu rukundo hari giye bibaho. So toxicité iri mu bitandukanye iri mu SK ntago akinkunda SK turacyabana SK etc. Ugasanga ibi byose nyine nashatse kubisamarazinga mbikora mu minota 3-4 vuga juste ariko ngiye nazanye plan cyangwa se angle différent vuga hari byinshi tutarimo guhuza byatumye sasa ndi kumva ndi guhomba kandi ndumva ko ndi mu rukundo basically nibyo Faisal reka iryo zina nkunda kurikoresha ko ni ryawe ariko iry'ubuhanzi ni code reka tugushimira ariko mbere ko tugana ku musozo ari utumwa wasorezaho niba buhari ku muntu wari ugukurikiye muri iki kiganiro tugiranye reka mbashimire mwese my fans team yanjye ewa ndabishinongeje tena team yanjye kuba bandi hafi et puis reka ndangize mbabwira imana ibabe hafi ibarinde kandi plan zacu nuko tugomba guhura kabisa murakoze cyane namwe murakoze cyane kunyakira